Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe abakurikiye Kwizera Yesu TV turabasuhuje mwese mwese aho muri Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu tugeze mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana tugiye kugira ibihe byiza cyane hamwe n'Imana yacu Imana yacu igiye kutuganiriza itunyuzeho ye umufasha ukozi w'Imana n'umu pasteur tugiye kuvuga ku ijambo ijambo nabonye ko rikomeye cyane nanone ijambo rikomeye kuko isi harimo ibibazo byinshi harimo ibibazo bikomeye harimo n'ibibazo bito bito ariko ibibazo bugenda ibibazo ariko tugiye no kuvuga ku kibazo gikomeye cya kintu umuntu ageramo akumva bagita guparika akumva ashobora guparika ubuzima mbese bugasa nk'ubwahagaze ariko nanone tugiye kureba ko Imana yacu nubwo duparika Imana yacu ntabwo igiparika nubwo twagira ahantu twumva ko twacitse intege Imana yacu yo gahunda yayo ibikomeje kandi nyuma yaho y'ibyo byose dusanga Imana yacu idukunda kandi dusanga Imana yacu ari cyo gisubizo cyacu kandi dusanga ko Imana yacu ari Imana ishobora byose tugira ko kureba ijambo hano rikomeye cyane ariko mbere yuko turisoma reka mbaze asabe umukozi w'Imana abanze adushyira imbere y'Imana kugira ngo Imana tuyobore muri iyi gahunda yose ijambo ryayo Imana turagushimye turaguhimbaje kubwo kuturinda warakoze wabaye mu ruhande rwacu warinze bene data mu mpande y'isi warakoze uri Imana yo gushimwa ibihe byose tukuza muri icyubahiro gikwiye wa Mana we nta wundi muzagisangira n'ukuri urakomeye urakomeye uri hejuru ya byose uri Imana izi byose uri Imana ibera hose icyarimwe uri Imana ishobora byose uri Imana ikomeye turagushimira umwanya mwiza utugeje mu ijambo ryawe Imana ijambo ryawe rirakomeye kandi turaryubaha turaryubaha kandi turarikunda kuko iri ni ijambo ryawe tutarabaho kandi ni ijambo ririmo ukuri kose ni ijambo ririmo impuguro ni ijambo ririmo inkomezi ni ijambo ryuzuye ririmo ukuri kandi iyo tumenye ukuri ukuri kuratubatura ndengeze rero mu ry'aka kanya rifashe imitima ya benshi benshi bazaba bazumvira ijambo bazafashwe naryo kandi amahoro yawe akomeze kuganza icyo rero gikomeze kuba icyawe twebwe duciye bugufi rero abari uvuga abari ubwira ubwoko bwawe kandi icyo ushaka kubabwira mwami bacyumve kandi kirutaho tujye twumva kandi twumvire kandi igihe cyose tujye tumwihesha icyubahiro mu byo dukora mu byo tuvuga Mana mutanga ubugingo udushoboze gukora ubushake bwawe urakoze rero duciye bugufi ngaho wishyirwa hejuru ibihe byose byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen reka gusabe usome ijambo ry'Imana Imana yaduhaye gusoma no kuvugaho uyu munsi ijambo rigiye kutuyobora uyu munsi turarisoma muri Zaburi 176 turasoma guhera ku murongo wa mbere kugeza ku wa kane reka tuhasome mu izina rya Yesu haranditse ngo twicaraga ku migezi y'i Babuloni tukarira twibutse i Siyoni ku biti bimera iruhande rw'amazi yo hagati y'i Babuloni twari tumanitseho inanga zacu kuko abatujyanyeho iminyago badushakiragaho indirimbo aho hantu abatunyaze badushakagaho ibyishimo bati nimuturirimbire ku ndirimbo z'i Siyoni twaririmbira dute indirimbo z'Uwiteka mu mahanga amen amen ijambo rikomeye ni ijambo rikomeye cyane ariko Imana igiye kudufasha kuryumva kuko ni Imana ishatse ko turyumva kandi ari twe namwe twese tugiye gufashwa naryo mu by'ukuri hano tubonyemo umutwe mukuru w'ijambo twavuga kumanika inanga kumanika inanga bijya gusa n'ibindi bintu byabaye ku bigishwa ba Yesu byitwa kumesa inshundura aho bitandukaniye gusa
nuko kumanika inanga byo bari baparitse uba ngo ubundi abanga bakumanika inanga icyo bisobanuye nuva ngo umuhamagaro wabo bari ba uhagaritse kumanika inanga ku mupastoro si ugucuranga igitara barekeye aho si no gucuranga piano barekeye aho ahubwo abahagaritse gukora umurimo w'ubupastoro kuko abo ngabo wari umuhamagaro wabo bari abacuranzi b'inanga kandi bari abacuranzi b'indirimbo z'imana kandi mwibaze ko abo ngabo b'Abaroni bavuga bati abantu bacuranga neza icyaduha ngo baducurangire kuko mbere bacurangaga bikaryohera amatwi y'abantu b'Abaroni noneho abo ngabo mazima bamanitse inanga abantu b'Abaroni ntabwo batuje bavuga bati wakongera akatwumvisha ya mirya y'inanga zabo tukongera tukumva amajwi yabo kuko ngo byabaheshaga umunezero abantu b'Abaroni bumvaga izo ndirimbo z'aba banyagano n'abisirayeli bari bajyanye nk'iminyago hari b'Abaroni iyo abanyababaroni bumvaga izi ndirimbo n'incurango ukuntu bacurangaga abantu b'Abaroni bumvaga ari byiza biryoheye amatwi ku bwabo bumvaga byakomeza bakajya barabacurangira kuko byaruburaga imitima yabo bakumva ari ibintu bakomeza kumva igihe cyose kandi nk'uko ibintu by'imana indirimbo z'imana mbese ibintu biri mu buryo bw'imana biruhura imitima indirimbo z'imana ziruhura imitima ijambo ry'imana riruhura imitima abakozi b'imana uzi ko abakozi b'imana iyo bagusuye bari mu mavuta bakazi waba bagusuye wumva iwawe haje amahoro mu rugo uzi ko umukozi w'imana iyo ari mu mwanya mwiza nyine iyo muganiriye wumva hari ukuntu uruhutse uzi umukozi w'imana agusuhuje akwifuriza umugisha w'imana atereka musenga akagusengera biba byiza ibintu byose biri connected ibintu byose bifata ku mana bihesha umunezero bihesha amahoro uriya bantu b'Abaroni bagize ikibazo gikomeye cyo kutongera kumva ya mirya n'amajwi y'aba bisirayeli bari banyazwe bari b'Abaroni aya magambo ni amagambo yankoze ku mutima cyane aba banyagano b'Abisirayeli bageze b'Abaroni bageze bumva gucuranga batakibishoboye kuko ubundi bibiliya iravuga ngo nibunezerewe uririmbe niba ubabaye usenge ubwo rero kuririmba kw'aba b'Abisirayeli kw'aba baheburayo bari bagenye b'Abaroni kuririmba kandi bari mu imitima yabo yari imeze gute se aho ngiye ubundi wasome ngo imitima yabo ntabwo yari yishimye ngo twicaraga ku migezi y'Ibaburoni tukarira twibutse iyo tekereza bari mu manera bari ku migezi y'Ibaburoni ibyo biti nabyo bivugaho byaraho ngaho bamanitse mu biti bimera iruhande rw'amazi yo hagati y'Ibaburoni twari tumanitseho inanga zacu ibiti bimera iruhande rw'amazi byari ibiti bimera iruhande rw'amazi ibyo biti niho bafashe inanga bazimanikayo ni ukuvuga ngo kuzimanikayo byari bisobanuye ko nta gahunda yo kongera kuzikoresha bafite kumanika inanga zabo bari bashyize iherezo ku murimo bari bashinzwe kumanika inanga zabo byari bisobanuye ko anymore nta gahunda bafite yo kujya gucuranga izo nanga mu gihe bakiri muri kondisiyo z'ubuzima bubishye barimo icyo gihe komeza usomeye munsi yaho ngaho gato kuko ntabwo bari bishimye kuko babwiye abantu b'Abaroni ati twarinda gute tutishimye kugira ngo bumve neza none kuko abatujyanye h'iminyago badushakiragaho indirimbo aho hantu abatujyanye badushakagaho ibyishimo bati nimuturirimbire ku ndirimbo z'isiyoni twaririmbira dute indirimbo z'Uwiteka mu mahanga ngo washakiragaho iki ibyishimo utegeze gushakira ibyishimo ku muntu ubabaye kandi umuntu atanga ikimwe yose umuntu arababaye kandi urashaka ibyishimo bivuye mu muntu ubabaye ibyo ntibishoboka gute imana ijye idufasha tugire ibyishimo abantu batuvomamo kuko abantu
Ni wasanga suwa wa ye, baza kwa mamu njishi, wabonye he, wafanyi he. Afuko, iyo tukishi mye, niho, ibyishimo mbo bja achwa wana waza wakabivu mamu. Niho mamu uja mluse njiro, kukala hanu uja ima, nifite ii sanzu uye, mluse njiro uja mmo, umumki mbo dafiti mendojishi bigutsikamiye muri rusengero cyo kujyayo utishimye ukaza gusohoka wishimye kuko numva harimo environment harimo ibintu harimo ijambo ry'Imana harimo indirimbo z'Imana harimo amashimwe harimo gusingiza Imana harimo no guhamagara icyubahiro cy'Imana no na presence y'Imana harimo guhamagara Imana Imana ikaza uburyo mu rusengero impamvu biryoha cyane ku munezero waje kwa guhimbaza Imana nyine zinaga zikoreshwa n'iki Imana iba yaje kandi Yesu ni umwami w'amahoro nubwo iyo Yesu yaje mu rusengero nyine n'usaga abantu bose nyine banezerewe hano umva atasohoka mu rusengero bati nasohoka mu rusengero siwiri wanjye kuko nasohoka mu rusengero se nge hehe ukumva mbese waguma mu rusengero na dore ndavuga ngo kuba mu nzu y'Imana ngo umunsi umwe ngo biruta kuba mu nzu y'ibwami imyaka igihumbi urumva ko na Dawidi yari abizi ko mu nzu y'Imana ariho heza hatanga ituze n'ihumure hatanga amahoro hatanga ibyishimo hatanga hope hatanga icyizere cy'ejo hazaza hatanga ibyiringiro hasubiza umuntu imbaraga mu bugingo ukumva ko ubuzima bukomeje rwose mujye gusenga ku cyumweru birafasha nabyo urumva iri jambo ry'umusore ni ijambo rikomeye cyane yerekana ko hari igihe umuntu ageramo akumva umuhamagaro yaba awuparitse ariko si ntabwo mbwiye abakozi b'Imana ngo muparike cyangwa se muhagarike imihamagaro yanyu ntabwo ari byo ariko icyo nshaka gusobanura aha ngaha ni ukuntu Imana ishobora kwihanganira umuntu wahagaritse umuhamagaro we ndasobanuye ibintu gutya Imana yari izi neza ko abangaba bamanitse inanga bari mu gisekuruza cya Aburahamu kandi Aburahamu yari afite amasezerano cyangwa isezerano n'Imana cyangwa se amasezerano akomeye ya Imana yakoranye na Aburahamu n'amasezerano akomeye n'ubu agifite agaciro kandi azakomeza iteka ryose aba bantu bari bafite statu bari bafite umwihariko bari bafite umwihariko wabo ntibari abantu basanzwe ngo tubivuge gutyo iyo udasanzwe mu maso y'Imana nubwo wahagarika umuhamagaro Imana ntikureka Imana iragukurikirana izo nanga rero mwamanitse bakozi b'Imana niyo mwarahamagawe n'Imana koko mumenye ko umunsi umwe muzazimanura ariko ngo imbwa yiganye inka ngo irabizira niyo kuvuga ibintu byose ni ukuvuga ngo icyo nshaka kuvuga aha ngaha ni uko iyo uhamagawe n'Imana by'ukuri iyo Imana igufite muri gahunda yayo iyo Imana ifite ibintu yagupangiye mu murimo wayo mu muhamagaro wawe mu gukorera Imana kwawe iyo Imana igufite muri ajenda y'Imana yaguhamagaye kuko utarihamagaye kuko ndashaka kuvuga ko hari abantu bahamagawe n'Imana n'abandi bihamagaye cyangwa se biriye mu bintu by'Imana mu buryo ntasobanura ko hari uburyo butandukanye hari umuntu ushobora gushyirwa mu murimo w'Imana yenda na mwene wabo ufite ubushobozi bwo kuyamushyiramo ukajyamo rwose bakora umurimo w'ubupasitori kubera ko anko wawe donc niwe ushinzwe region bati jyamo fata bibiliya ijye mu muhamagaro ujye mu bupasitori hari abantu barimo gutyo hari n'abandi bashobora gukoresha wenda influence bafite nk'amafaranga menshi abantu bakavuga inama ya paruwasi ikavuga ati ariko uriya muntu ashyigikira umurimo w'Imana uzi ko dufasha no kugura ibyuma byose dukoresha ducurangisha uriya muntu niwe wazamuye urusengero hariya niwe wasakaye insengero za paruwasi hafi zose ni umucuruzi afite amafaranga cyangwa se
cyase no umuntu ukomeye mu buyobozi afite influence no umuntu bavuga ijambo rikaba bafasha mu ati umuntu mushakira umwanya mu mushakira kanya mu abona kanya ko pastor muri paruwasi cyase hi haba barimo umuntu w'Imana muri ubwo buryo bagiye binjiramo bitewe n'impamvu zitandukanye ariko ndashaka kuvuga ku bakozi b'Imana Imana abandi ngo yatoranije mbere yuko baba urusoro mu nda zaba mama wabo abongabo ba Yesaya abongabo ba Imana yatoranije mbere yo kuremwa kw'ijuru n'isi bakaba ari abantu Imana ifite muri irarishi yayo muri rutonde rw'abakozi bakaba bazwi mu ijuru kuko buriya icyo bita irarishi organigrami cyangwa se uko abakozi bagenda batondekwa buriya mu ijuru hariyo organigrami ikomeye cyane urumva Imana ni iri hejuru bakurikiraho urumva buriya umukozi w'Imana wese afite akantu abarizwamo mu ijuru iyo Imana yaguhamagaye ufite akantu kawe k'umwanya wawe kerekana aho uri muri organigrami y'ijuru mu rutonde rw'abakozi b'Imana yohamagaye n'Imana by'ukuri uba ufite akantu ahantu ucometse uwo muntu ufite ahantu acometse sinoze mumanike iba inanga zanyu si byo ndi kwigisha ntimuzabikinisha aho dushaka kukubwira ko nubwo wayimanika Imana igufite ku rutonde rw'abakozi bayo umunsi umwe uzayimanura aba bantu rero bari bahuye n'ikibazo cy'ubumunzi kandi bajya ari imbohe bari impunzi ariko birenze kuba impunzi ko bari impunzi ari n'abanyagano bari mu gihugu bajyanywemo ku ngufu none ko adeza bari babatsinze bari mu gihugu basuzuguritse bari mu gihugu bafashwe nabi bari mu gihugu ariko nanone arashaka kuvugaho si ukuba bari mu gihugu cy'amahanga gusa ahubwo ntegeza ko mu myaka ya mbere yabayeho basengaga Imana bategereje bari gutegereza Imana ko mu gihe gitarambiranye Imana zazabasubiza bagasubira iwabo n'inaga zabo bazitwaye bagenda bacuranga indirimbo z'amazamuka bigeze aho abasengesho babona bari gusenga ariko imyaka iba myinshi ndetse tubona yuko abantuzi bamwe nyine bagiye babyaha bibona biragenda ko abantu binjira hari abantu binjira mu muhamagaro gutya ariko atari Imana yabashyizemo kuko hari abantuzi bagiye bababwira bati bagwira nyine ubwoko bw'Imana ngo Imana yatubwiye ngo mu gihe kitarambiranye muri amasubiyo urumva muhumure rwose ni kesiyo ni igihe cy'imyaka gitoya ntimurambirwe mwihangane yenda ntimuri kubona hinga yenda imyaka yatinda cyane kuko mwayita aho ngaho mugasubirayo abantu benshi nuko bahanuraga ariko umuhanuzi w'ukuri umuhanuzi w'Imana arababwira tuva rero ibintu abahanuzi babwira abera bita abahanuzi barababeshya muracyari hano muri iki gihugu ahubwo abazi ubwenge rero mushyira abana mu mashuri bige abafite udufaranga mushaka ukuntu mutageza za twa bizinesi mucuruze abandi mushaka ukuntu mwinjira mu babajyanye mwihakiremo utwanya nuko mushaka ukuntu bigiye gutinda muzatinda muri iki gihugu rwose ndetse imyaka 70 izashira mushyira aha ngaha rwose tibwo gukwirwamo muvuga ngo twatashye ntaho mugiye rwose ati bari abantu bita abahanuzi barababeshya ngewe Imana yambwiye ko mutazasubira mu gihugu cyanyu mbere y'imyaka 70 ubwo rero mushake mukore imishinga irambye mukore mutegure ubuzima buzatinda mutegure ejo hazaza hanyu kuko urumva ko imyaka 70 deja abagiye bakuze benshi baguyeyo uwagiye ari umwana yenda amaze nk'umwaka umwe urumva yari amaze imyaka 70 n'umwe urumva yari umusaza yarandutaga uko ngana gutya urumva ko ni imyaka myinshi abantu basaziyeyo abandi bapfirayo mu by'ukuri abasubiye Babuloni nako bavuye Babuloni basubira mu gihugu cya Isirayeli abenshi ni abashyashya urumva ko generasiyo y'abasaza n'abagiye bakuze abo bose abenshi baguye Babuloni urumva rero muri iki gihe rero iki dusomye aha ngaha cyane igihe abantu bavuga bati twarasenze ariko imyaka imaze kuba 50 imyaka 60 bamanika inanga bati mu by'ukuri ntawe tugitashye rwose
No, no, I shall cover you come in hunger. Now, it was a wagazari chair, I choose my young zoo, because I chose a cool man. Right, Iman, I had to go to easy. Couldn't be able to trunga, easy man. You to call me more transit, told him as the man or two, the shish or the chimana, his rule, the two tunnels in Mitimaya, who can go out, for sure, Kijima no Kundimana, no Mohammed watch to a tune with Mohimana, to come to Kuraneza. Ako si imyaka 40 yashize imyaka 50 yashize 55 ati mu maneke nanga mu byukuri nta hakize cyane ya iki navuga bando bantu nuko mwabivuze bari abantu batandukanye nabandi bari ubwoko bw'Imana bari ubwoko bwatoranijwe bakoranye n'Imana kandi bugakorana neza neza umva bagira ku mategeko y'Imana gusa icyo tutakwirengagiza nanone nuko iyo bateshukaga ku mana ntibakurikiza amategeko yanguko yabahaye Imana nibwo yabatezaga ibyo bihano byo kunya byo kubanyaga nyine bakabajyana mu ntambara bakabanyaga bakabajyana I Babuloni nuko nibwo kadanizara yabajyanye nuko haraho bari basaga nkaho batari kubyumva kimwe n'Imana basaga nkaho bigometse hari ukuntu Imana yari yarabwiye ko nibazajya bigomeka ntibakora ubushake bwayo ntibayumvire nayo izajya ibahana izajya ibateza amahanga turabona aho ngaho n'umwami no kaza muvanye mw'amaso umubango ba noneho ariko nanone ikindi cyiza cyabo nubwo byatinze bakamarira imyaka 20 yose ikintu hano nabakundiye cyane nuko muri bo harimo misiyoni hari misiyoni harimo Yerusalemu yabo ntabwo bageze mu mahanga yes ntabwo bageze I Babuloni ngo bibagirwe Siyoni oya ntabwo bibagirwe Siyoni ari nayo mpamvu bakigerayo nyine bumvaga bitazatenda nkuko mwabivugaga barakomeza bararirimba barakomeza baracuranga abanyamahanga nabo babyo bakumva ni byiza abanyamahanga barashyutse kugira ngo bizakomeza noneho mu mitwe yabo hahoragamo Siyoni mu mitwe yabo bahoraga bibuka uko bakoreraga Imana uko batayigomekaho uko bayikoreraga uko bayirimbiraga bakibuka Isiyoni bakibuka urusengero bakibuka uburyo byari byiza bari iwabo urumva bari kumwe n'Imana nuko ngo bageze Babuloni babona ni habi bahari umwuka utari uw'Imana ni Babuloni ni mu bigirwamana noneho babura amahoro igihe cyose umutima wawe wahoraga Siyoni mbere nyine barakomeza bakajya baririmba bishimye ariko kandi bazirikana Siyoni batekereza Siyoni rero nkuko mwabivuze imyaka imaze kuba myinshi babona ntabwo ari Siyoni bari babona igihe kibaye kirekire batagiye Siyoni baratentebuka kubera ko Siyoni bari mu maraso Siyoni bari mu mutwe ntabwo bakwibagirwa Siyoni ntabwo bakwibagirwa byiza batinda mu kigeragezo bayoye I Babuloni baravuga toya nakomeza gucurangira I Babuloni inanga barazimanika ikindi navuga ahangaha ni imitekerereze itandukanye y'aba bantu abantu b'Babuloni bo bumvaga ababisirayeli b'abaheburayo abo Babuloni bumvaga ababisirayeli batazasubira iwabo noneho abisirayeli nabo batekerezaga imitima yabo yahoraga itegereza ibyo Siyoni urumva bari abantu bari hamwe ariko badahuje icyerekezo imyumvire rero urabona bavuga ati abantu ni abacu twarabafashe bajye baducurangira kuko nta ni abagaragu bacu nta gaciro kandi bafite ni abantu bacu bari mu bwatsi bwacu bari mu gihugu cyacu bagomba kuducurangira nyine kuko iwacu twebwe iwacu ni ahangaha ndabwiye Babuloni iwacu ntahangaye Babuloni twebwe aba nabo baje twarabazanye bajyana kugufu ntibazaducika kandi bakwiye no kutuyoboka bagakora ibyo tubabwiye bakagenda ku mabwiriza y'igihugu cyacu kuko igihugu ni icyacu ni abanyagano urumva abantu b'Babuloni bo bumvaga ababisirayeli bo ari abantu bazagumaho rwose niko Babuloni babibonaga ako ni Babuloni nako abisirayeli bo bari I Babuloni bavuga bati nubwo turi Babuloni ariko turi abisirayeli dufite Siyoni iwacu aho twasengeraga Imana urumva bibukaga isezerano n'ibihe bagiraga hariya ahantu ubaye gukumbura Siyoni harimo no gukumbura ibihe byiza bagiraga bari Siyoni nyine mu gihe iyo wagiye Babuloni
iyo umuntu yaguye niho zakubeshya buryo umuntu yaguye yibuka ibihe byiza yajyaga agira agikizwa buryo nta mahoro umuntu aba afite iyo yageze i Babuloni ahubwo nubwo biba byakunaniye ariko ubu ukumbura ibihe kuko urumva ukiri i Siyoni wari ufite umunezero ukiri i Siyoni mu rugo waba byari oke ukiri i Siyoni abantu mwarumvikanaga ukiri i Siyoni wumvaga ijwi ry'imana ukiri i Siyoni wari ufite umwanya wo guhimbaza imana ukiri i Siyoni wumvaga wisanzuye mu mana ukiri i Siyoni wumvaga hari imigisha y'imana ukiri i Siyoni wasurwaga n'imana kenshi ariko noneho i Babuloni bari guseka ibigirwamana bari kubasaba indirimbo z'ibyishimo kandi batishimye mbese ni ukuvuga ngo bari abantu babiri badafite icyerekezo kimwe mu mitekerereze rwose ni ikintu cyari gikomeye ubu rero tugiye kureba icyo imana ishaka kutwigisha uyu munsi nk'uko babivuze koko biriya byose byatewe n'ingaruka z'amakosa yakozwe n'abisirayeli cyane cyane umwami kuko umwami we ngo bamunogoyemo amaso urumva byari ibintu biteye ubwoba nawe bageze i Babuloni nabacitse ku icumu kuko abenshi barishwe ariko noneho byose umwami aravuga ati nibo bice bose mugiramo bamuzana nk'iminyago nk'abanyagano bazi iwanjye b'abagaragu banjye bagiye bakora imirimo njye ndabareba mbese ngire urwibutso rw'ukuntu natsinze intambara neza muri bariya b'Isirayeli njye mbareba abo nanyaze mbareba imbere yanjye urumva mu by'ukuri iyo uri mu gihugu gitari icyawe iyo uri umushyitsi ahantu ariko mu bushyitsi bubi mbese uri ahantu utakiriwe neza nta mahoro uba ufite ariko hano tugiye kuvuga ku ijambo muri iri jambo turebe icyo Imana ishaka kutwigisha uyu munsi birashoboka yuko ushobora kugera ahantu ibyo byose imbarutso yabyo nk'uko wabivuze habayemo kutubaha imana yego yenda abaga babaye vigitime si we yenda banabikoze bashobora kuba ari abana babikoze cyangwa se n'ababikoze bari bakirimo nabo bagenda basaza ariko amakosa urebye yakozwe n'abantu bari bakuru nyine bakiri muri Isirayeli ariko iyi myaka imaze kuba myinshi kugira ngo bakomeze bamanike inanga abenshi yari generasiyo isa nkaho ari nshyashya ari abantu mbese badakuze cyane ariko byose bazi amateka y'igihugu cyabo kuko abisirayeli nubwo yaba afite imyaka itanu abazi amateka y'igihugu cye y'ubwoko bwe guhera kuri aburahamu biramanuka baba babizi ntibabimwigisha babizi ubwo bari bazi ikintu babuze noneho rero iri jambo harimo inyigisho ikomeye cyane yo urukundo rw'imana n'ukuntu imana ikurikirana abayo imana si uko ananiwe gusubiza bariya bantu ngo basubizeho vuba ndavuga ubwoko bwayo ariko imana ntiyabyihutishije hari igihe imana itihutisha ibisubizo byacu hari igihe imana igutinza mu buzima ukakaye ukabutindamo ukagera aho ubona nta n'icyizere ugifite kuko abangaba kumanika inanga berekana ko bari bamaze kubona ko nta gisubizo kikivuye ku mana kuko iyo bagira akantu ko kwizera kakiri gake niyo mpamvu batuvana mwe kumanika inanga niba mujye mucuranga nka rimwe yenda mu kwezi kugira ngo kamwe mwe gukupa umuhamagaro mufite ku mana mujye mwinyuzamo mu ijajari mupfe gukoraho gatoya yenda mugire muzima niko ariko mwe gufunga burundu barazimanitse kandi ntabwo bazimanitse umunsi umwe cyangwa icyumweru kimwe ni ibintu byatinze kuko urumva kuzimanika bisobanura ko byatinze byafashe igihe uwiteka yaje kubasubiza baje gusubira iwabo kandi mu gusubira iwabo niba ko bazimanuye izo nanga ibintu bigasubira mu buryo ndashaka kuvuga muri kiriya gihe inanga zimanitse biba byagenze gute ku mukozi w'imana ikigeragezo gitinze ikigeragezo kirambye gicumuza benshi ab'intwari barakomeza bakagerageza ariko ahangaha ntabwo tubonye ko hari n'umwe wavuze ati mva nubwo muzimanitse ngewe yange ndayikomeje ntibazimanitse bose
bazimanitse bose kandi mwe guhenda henda yenda ngo ngo bazimanitse mu buryo bwagateganye yenda babati ejo cyane no bazimanitse ngo bati turazimanitse yenda umuntu akabaza ati ese bazimanitse bavuga bati tuzazimana no kwiteka yashubije cyangwa se bazimanitse bavuga bati muzimanike yasubiza itazimo baba bati muzimanike asigiye tu dutegereze turebe iyo byerekeza ariko nanone mu kuzimanika kwabo ari cyo ntekereje mu by'ukuri banze kuririmbira abanyamahanga cyane ko batari bafashe neza kandi nyine urumva bari babanyaze sinzi wenda niba byaba ari guhagarika umuhamagaro kumutera inkoko wenda abantu b'abakozi b'Imana baba mu muhamagaro bariya bari ubwoko bw'Imana kandi bari mu banyamahanga kwanga kuririmbira abanyamahanga njye ndumva atari kose mbo iyo ntange banditse wayicuranga ntabwo wayicuranga ntabwo biri tubwira ko igihe bazimanuraga bacuranga hagati yabo nibura bibutse no ko byari bimeze cyangwa se byari bimeze siyoni bamanitse inanga haba ku banyamahanga haba no ku bo ubwabo ntabwo tubona ko hari umwihariko bari bafite wo gucuranga yenda ngo bereke Imana ko bababaye ariko niba babwize bo bacuranga ntabwo tubona ko bigeze bazimanura mu gihe runaka ngo bacurange barazimanitse ni ukuvuga ngo bazimanitse mu buryo gucuranga byahagaze byahagaze ntibyahagaze ku banyamahanga gusa byahagaze mu buryo bwa rusange mu buryo bwose kuko ntibigeze bazikinisha ngo bazimanure ntabwo ibi nitubwira ko igihe bigeze bazimanura ubwo rero icyo dushaka kuvuga ni iki icyane no kubwira abakozi b'Imana mwe kumanika inanga ntabwo ari byo ikindi nshaka kuvuga ni uko iyo Imana yagutoranije nubwo wayimanika uzayimanura kuko ntabwo Imana ikureka burundu yo yaguhamagaye ikindi nshaka kuvuga ni urukundo Imana ikunda abakozi bayo nubwo wamanitse inanga Imana yo ntabwo iba yamanitse ubutabazi bwayo bigera aho ngaho ukavuga uti nubwo yayimanitse bwose ndururutse ngende muvane mu gahinda mu mubabaro cyangwa se mu bibazo arimo ikindi navuga ni ukuntu Imana itarakajwe n'uko bamanitse inanga ntabwo tubona ko ari igihano kidasanzwe Imana yabageneye kubera ko bamanitse inanga ariko tubona ntacyo ahubwo Imana yamanutse ibyo kubatabara ititaye ko bazimanitse noneho hari urukundo rw'Imana rwarundi inkondisiyoni urukundo rw'Imana rudashingira ku kuntu twebwe duteye urumva uriya umuntu avuga uti kuba yamanitse inanga nanjye ngiye kumwumvisha yayimanitse ntiyayimanitse singira yayimanitse ubwo yayimanitse nanjye nta kizo zamvanaho Uwiteka si uko yabikoze yaramanutse nta nubwo Imana yabanje kubacyurira ngo ushaka mwamanitse inanga mwaransuzuguye muhagarika umuhamagaro wanjye ariko nk'Imana urumva ngendengejeho ndabatabaye nta komenti nta bintu Imana yavuze bigera nuko bagaretse inanga ubwo rero ahangaha noneho umuntu akavuga ko Imana yacu izi uko duteye hari igihe irengagiza amafuti yacu igakoresha urukundo rwayo n'ukuntu n'umuhamagaro Imana yadushyizemo n'ibindi ntabasha gusobanura byo ku Mana Imana ikatugirira neza ititaye ku kuntu duhagaze mu buryo bw'umwuka ariko rero nanone mu gusoza ijambo ni uko tutamanika inanga zacu ariko nanone dusigane ikintu cy'uko Imana yacu nubwo twazimanika ntizatureka Imana idutabara nk'aho tutazimanitse kandi twazimanitse ubwo mukomeze mukunda Imana kandi abazimanitse muzimanure abashaka kuzimanika mureke kuzimanika dukomeze tube mu Mana dusabane n'Imana ariko muzirikana urukundo rw'Imana dukunda n'ubwo Imana itazatureka n'ubwo byari bimeze gute
adusenge bana turagushimye kubwo ijambo ryiza tubwiye ahubwo kugwa yagwiye bikomeye mu byukuri byari bikomeye bari baranyazwe barajyanwa Babuloni barataye Isiyoni cyari ikibazo gusa mu mitima yabo hari harimo Isiyoni bari bafite inzira z'igisiyoni batekerezaga Siyoni kubera ko bakundaga Siyoni ntabwo bari kuyibagirwa mwami uyu turinda kwibagirwa kwibagirwa kugukorera kugukunda kuguhimbaza gakiza waduhaye mwami yacyuze igihe tukazikana twumve ko ari keza urakoze rero kubwira ijambo abazanyumva bazafashwe na ryo kandi abantu bagume mu muhamagaro bakomeze bagukorere kandi nawe ukomeze utabara ubwoko bwawe hari abo gutabarwa ni ukuri hari abakeneye ubutabazi bari abantu bari Babuloni bari bakeneye ubutabazi kandi warabatabaye basubira I Siyoni tabara abo gutabarwa rero kuko uri Imana izi byose uri Imana ibera hose icyarimwe kandi uri Imana itabara bayo turinginzi rero ngo mugire nk'icyo ugira gutabara ugira burengera mwami ugira basubira mu munezero urakoze rero kugiye kubikora icyubahiro kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera Babaroni bya akatwuzuzana si